Ndi intore yabyirukiye guhamya ibigwi n'ubudasohoye n'urukereza abagenzi yaransanze nanzitse umutima uri ku murimo. Ingamba narwanye ni nyinshi n'amayeri nungutse ni menshi, ubwo bwinshi mbunganye insinzi nacyuye intore byahamye cyumva nkwibwira. Nango we iyi ntango niyo iki ni igitaramo. Iyi ntango niyo maze tubuguze mbere kuko duhiganwa, mbigishe guteba no gutibuka ku muhigo, twige gutarama no gutabarira igihugu, mbigishe kugarama no kugarambira umugayo, kwiha intego no kwirasira kure, mbacira umuvuni rusatira mbere uko umunyarwanda yivuga, mbigishe igisoro mwige kubuguza akazungu, inarari nkanda yagasanira kurutabira rota imitima y'igihugu nkazicura uko zanyaganywe n'imyugariro ngiyi ntango y'ubumwe kandi y'amahoro. Mbere yo kuyisoma harabanza guhiga, nkunde mbibwire imihigo, mpigiye kuzamenya abo babyeyi baburiye abana babo ku rugamba, abagore babyaye ruhinanya abagabo ntibataha, abana bavutse biraburira bera basa bagizwe kajoriti n'urwo rugamba, none bakaba batihakana kariya barabihoranye kudesha po mwemba afitiye umwenda, inyenyeri yawe muri twe ntizigera ihonga, morale wateye ntizigera isara, rwa rukundo rwitangira igihugu n'umusanzu utazigera urumba, mu kera rugenda ikivi watangiye ntikizabe ikigunda, abawe wasize ntibazambara injamba, dore igihugu mwarasanye igihugu cyabaye ubukombe n'amahoro, mwaharaniye n'ingemwe hose, ya mvugo yawe ya ndi umunyarwanda igituma dutsinda kera none bene Imana dukora icyatujyanye muri kizimwica. Bigiye kuzamenya iby'inkingi n'inkembana nzaba umuntu kandi nintatiriye indahiro, ndahiriye kuri iyi ntango y'umwinganji nakunze nguriye uzamurongore mama uzamuhake data umunyage mukuru wanjye ziragire naho umushiki wanjye zicundire zose, bare ry'Imana uzampe guhigura ng'umwego nkwibwire. Ndafata pose inzoga nanjye ndayitera idukina kandi utsinde 500 sana ku muvinyo ngwino dukine ngwino n'ubundi uri pampe njye ntari bimwana nakinishije satani mw'iyi minsi dukinira ipinda mutsinda umugendo mutana muri shisi nkomeye nka kinubi nyamara njye ndi mubi ntago nkubeshya nturi amaskiriyu ese n'ubundi ko ndeba n'amasta mutsinda tu ntago ari bitatu mutsinze nka gatatu nyamara njye ndi mubi ntago nkubeshya nturi ntango y'ubumwe ndundi n'abari bata. Iyi ntango niyo iki ni igitaramo. Iyi ntango niyo iyi ntango niyo iki ni igitaramo. Iyi ntango niyo ducheze uwayidutera. Watatu wasonge wawili wakufe, waliobaki wataijenga nchi. Ils disent réinventez le monde à votre image, faites descendre les anges, faites parler les sages, partagez, échangez le monde au moins pour quelques secondes, et que ceux des autres tombent sentent vos douleurs profondes. C'est à vous de faire vibrer de nouvelles ondes. S'ils disent que vous n'êtes pas normaux, que vous êtes peut-être des démons, dites-leur juste de lire à travers les lignes de vos mots, ils trouveront peut-être réponse à leurs mots. Le passé reste dans le passé et demain est incertain. Rattrape tes rêves et fais tes preuves. Surtout n'oublie pas que l'amour est le meilleur des cadeaux que l'on puisse s'offrir ici sur terre. L'amour, urukundo, bolingo, mapenzi, love. Reka bamende ribanga nje gufasha mukaza babaganga, fashe mukaza abaganga imitima tuyikodemo imiganda, bene gihanga bene mugabo umwe duteze imbere uru Rwanda, duhadura imihanda y'amahoro duhuze n'ayo mahanga, kubaka u Rwanda ruzira umwanda biza dusaba kwitanga, biza dusaba gushyira hamwe tukareka ubumwe bukaganza, tukizirika umukanda twirinda inzira zatuma tuganda, tukaba mu Rwanda dushyire imbere inyungu za rubanda, dushyire hamwe tugende tudasigana kuko nacyo twirukansa, uko dutatana ndi kumwanza bo n'icyuha agahita dusanza, ururimi rw'ikinyarwanda rushyirwa imbere kurusha ibifaransa, twongere ducumbikira umuco dutereka amata mu buganza, izo ntambara zidashira z'amoko ntiziduheze mu manza, dusubire ku gicumbi cy'abakurambere umuzungu ataraza, dusubire i Rwanda dusubire mu Gisaka dusubire i Nyanza, ubumwe bw'abanyarwanda kwanza niyo mpampa y'ahazaza. Ubwo duteye abambutse twoze magari bazana jazz kituzana yacu iterambere cyane
turashima. Icyakora kwambuka ngo mutahe intwari n'abanze nk'ejo basigara basiganuza, maze mu ngamba aho rero iyo rwambikanye uzahere ku cyo bita ingirakamaro ucunga izamu ryawe iryo ni ibanga. Menya kuzibukira dore ni ingenzi, kunda icumu ryawe ribwire kandi uriteteshe. Ingabo ni ruhame nayo ndayikunda kandi cyane, ubikunda rero ntembere iburyo n'ibumoso rumanzi nkasatira nikunze kandi nshashe bitarabaho, nkanga nikokobetse kandi cyane. Ingirakamaro yibuke ni ingenzi, bubashye cyane bati ese wantorewe imvano isoko n'inkomoko n'iki? Ntaho mwambonye ndi umwe mu bandi batowe ibihangange intwara badakangwa n'ikigenje umugaba n'inkotanyi. Ndi burabyo butasi u Rwanda kasa inzoga rutuye cyangwa umutwaro w'indashyikiro, urazibaza umutako inyindi igihangange n'icyogere mu nkuba bazirwagiriza. Imfura umuto wo muri izo mparanira kurusha umuhungu ndi inkongi cyane. Ntango we iyi ntango ni